ihagaze neza, tumaze gukora imyitozo neza, bavuga ko umwuka ari mwiza muri ekipe, twiteguye neza nta kibazo. Izere kirahari kuko nk'uko byagenze ubushize baje gutsinda South Africa na Zimbabwe, bisaba ko umujyo turimo dushaka gukomeza batajya mu byaratubiririye, si ugukomeza gukora kugira ngo n'amakizi iri imbere zibashe kubona intsinzi. Agite tugiye ariko kuko ushaka kugaragaza ko dushoboye, kuko abenshi ntibizera ko twatsinze tubimerita. So izi make tugiye gukina za gishuti tugomba kugaragaza ko dushoboye, bisaba ko ubwanjye twiteguye neza nk'uko nabikubwiye, kandi intsinzi zizaboneka uko yagenda kose. Ntacyo gukora gihari gikabije, kera ari ko ugomba kumenya akazi kawe ukora ko ariko kagutunze umunsi ku munsi. So iyo ubonye amahirwe yo gukora ugomba guprovinga ko ushoboye, so ukamenya n'ibyo ukeneye guprovinga mu mikinire yawe. So ubonye nitekereza imeze na make ndeba videwo zanjye kugira ngo umenye ibyo nishye n'ibyo nkwiye gukosora. So niyo mpamvu bituma nkomeza gutera imbere umunsi ku munsi. Umutoza ni mushasha kandi bacyakira abakinnyi bose kuba bamenya system ze n'imyumvire ye. So niyo mpamvu bahamagaye abakinnyi benshi, navuga ko ubwanjye ko nta kimwe byica, kuko twese turakora, abajyanzi n'abajya mu kibuga bose barakora. So navuga ko ubwanjye ari byiza kuko dufite qualification za CHAN, dufite igikombe cya Afurika, dufite qualification igikombe cy'isi. So navuga ko ubwanjye abakinnyi bose bakenewe. So iyo uje bakanibagutwara ariko uzi ibyo umutoza yifuza ku buryo ubutayu ugarutse ugiye umenye ko ubyitwaramo. Tumaze igihe tudatwara neza kuva umutoza yaza, tumaze gukina match ebyiri twaje tubabashije kuzitwaramo neza. Sinavuga ko bakomeza tugirira icyizere badusapotinga tujye tubatengwa, kuko gahunda no gukomeza kuba ibyishimo nk'uko babyifuza. So twe dukomeza dukore cyane, nabo badusengere badusapotinge, ibyishimo bizakomeza babibone. Ngiye kubwanjye mba mbona ibyo ubuyobozi bwatekereza rwose, bapfa kuba butuma ikipe ibona intsinzi, abanyarwanda babona ibyishimo, bavuga ko ubwanjye ntacyo babitwaye. Si kugeza aka kanya bari barashoboye, ahubwo ni ukuba iyo motivasiyo kuba supportinga kugira ngo batange ibyo bafite, kuko hari igihe baguhamagara ntutange ibyo ufite byose ijana ku ijana, ariko iyo umuntu afite support arire ku ijana ku ijana. Sinavuga ku bwanjye, abazaza bazasange abahari basange bari bameze neza, nabo batange izo mbaraga zabo. Sinavuga ku bwanjye nta kidasanzwe. So abari bazatanga ibishoboka byose, n'abazaza bazasanga abandi bameze neza, izo mbaraga bazitange. Urakoze. Ndibaza ko twaraganiye twaganiye byinshi, ntabwo umuntu yabivugira hano, ariko n'ibyerekeranye na ekipe y'igihugu ibyo ashaka. Ndibaza ko ndi kugerageza kubikora hano mu myitozo turi gukora, no kugerageza ko urumva n'ubwa mbere ntabwo muri gahunda ze, urumva ko nibwo ndi kuzamo. Nibaza ko ari kumuprova nyine kugira ngo ibyo ashaka nanjye njye mu iyo sisiteme. Mbere muri press conference yari yavuze impamvu utari waje, ubutumwa bwari bwakugezeho, wari watangiye kubikoraho nawe ufashije wenda n'umutoza wawe ugutoza muri polisi rusange, kugira ngo izo faiblesse wari ufite cyangwa izo ntege nkeya ubashe kuzikoraho. Ya uragerageza ko akenshi umukoca wese yaje ari ibyo abashaka, ari ibyo abashaka ngo ukoreho, kuko ntabwo abakoca bose bafite sisiteme zimwe. So, nibaza ko yaganiye na koca wanjye wo muri club, ambwiraho ibyo akeneye. Nibaza ko naragerageje, niyo mpamvu ndi hano. Ikindi ni uko ngomba no kubikora sasa muri ekipe yiwe. Hanyuma tubwireho byibuza nka kimwe cyangwa bibiri umutoza yagusabye ugomba gukoraho, si ngombwa ngo ubivuge byose. Umuntu wese icyo agusaba ni ugukora, ugashyira hamwe na bagenzi bawe. Akenshi usanga abenshi hano ndabaruta, abanagusaba nuko wenda ko akenshi ntabwo nkunda kuvuga, nagusaba ko wenda navugana n'abandi cyane. So nibaza ibyinshi nibyo ngibyo biba birimo burari, igihe umuntu akubona uri opoze tuje, nabyo bikaba ari ikibazo. Nibaza ko nabyo ari akantu umuntu agomba gukosora. Hanyuma umutoza ntabwo yigeze akwitabaza mu mikino ibiri, umukino wa Zimbabwe ndetse n'umukino wa South Africa. Mu gihe gukina ino mikino ibiri ya gishuti, ikipe y'igihugu y'u Rwanda ikiyoboye itsinda mu gushaka iki gikombe cy'isi, ku ruhande rwawe nka muhajiri ugiye gutanga he imbaraga kugira ngo byibura ikipe y'igihugu ikomeze kuri uwo murongo? Ese urabona bishoboka yuko ikipe y'igihugu yakwerekera mu mikino y'igikombe cy'isi? Ya byose birashoboka, byose ni ugukora, ntabwo ari ukubivugisha amagambo. Ku giti cyanjye nanjye urumva ko etape ya mbere yarampamagaye. So nibaza ko ngomba gutanga ibyo mfite kugira ngo nanjye nakubwiye njye muri iyo sisiteme yiwe, ko urumva koca wese yaje
hari by'abashaka so yutabirimo ntago nyine ubirimo ariko uragerageza byakwanga ariko wagerageje ndibaza ko ngenda mbyumva by'abashaka ndibaza ko n'abakinyi bagenzi banjye ari gushiraho ingufu kugira ngo natwe kinyo icyo giye cyo kugira ngo duhereze abanyarwanda ibyo byishimo kuko batuvugaho cyane tugomba gukora rero kugira ngo abantu tubaye byishimo urebye nka matches zishize urumva ko abantu barishimye byibuze bakomerejeho n'izi matches byira abantu bakazitsinda urumva ko ikizere cyaba kiriguza ukurikije ko namwumvise arasa naho ubwo ko ku mwanya wenda wakinaho ari nacyo cyatumye wenda atanahamagara mukuru wawe avuga ati usanga ashobora kuba yakinaho na Muhadi nahamagaye akina yewe na Kevin yewe na Sahabu ye bigasa naho avuga ati ni abakinnyi ashobora kwifashisha mu buryo bw'imikinire bumwe uteganya gukora iki ukurikije uko wabonye abo yahamagaye wenda bakabaye bakina nk'uko nawe wakinnye ku buryo wenda waba na nimero ya mbere muri liste ye buriya ikintu cya mbere urakora hano imyitozo ntabwo ari myinshi ariko uragerageza buriya umuntu yaguhaye match akenshi nibwo ukora byinshi kurusha uko wakora mu myitozo ariko nibaza ko ku giti cyanjye iyi chance azama nk'uko abakinnyi nari benshi ariko iyo baguhaye chance ubikoresha neza so nk'umukinnyi nyine ufite ubwo burambe ngomba gukora ibishoboka byose kugira ngo mwereke ko nanjye ndi kumwe nawe nibyo nari maze igihe kitari gito agaruka mu Mavubi ariko nyine urumva naganiraga n'abatoza kandi naho nakinaga nari nahinduwe na ekipe nari navuye muri Europe nyine muri Arabie Saoudite ariko ntibisanzwe urumva mu Mavubi tuba dufite abakinnyi benshi ariko nishimiye kugaruka icyizere umutoza yampaye kugaruka mu Mavubi nuko nyine nzakora ibishoboka byose kugera nyine nawe abona ibyiza kuri njye njyewe ndireba mbanza kwanza nkareba ibyo ngiye ndi gukora nkatanga ibyanjye byose ubundi kunkinisha cyangwa utankinisha ni amahitamo y'umutoza sindeba bagenzi banjye bose nabo barabishoboye uvuze ba sefu bonere ariko njyewe icyangombwa gusa ni uko njyewe nkuri ibyanjye nkagerageza kubikora neza mu bushobozi bwanjye ibindi nkabirikira umutoza yes twaraganiriye tuganira ibintu byinshi ambyera ko ntekerezaho kandi ngomba gukomeza kwitwara neza aho ndi gukina kandi kugera nyine nzaza mu Mavubi nkora ibyo nshaka icya mbere birashoboka cyane nubwo iri hasi ho gatoya yaho nankinaga muri Moldova nibyo ariko muri Arabie Saoudite ni igihugu kiri kuri muri development nyinshi cyane y'umupira w'amaguru urebye muri shampiyona yacu hari abakinnyi barenga batanu batandatu bagiye muri national so byerekana ko nubwo level ntavuga itari hejuru cyane ubigiranje naho nari mvuye ariko level iri heza cyane kandi hari uhitwayo neza of course waza Amavubi kandi ugatanga nyine ukerekana level nziza cyane so birashoboka cyane n'umupira urabizi n'umupira koca bafite abantu benshi ntiyapfa ntihamagara abakinnyi bose kuri Olivier ni umukinnyi mwiza unafasha cyane muri Arabie Saoudite kuri nawe icyo namubwira ni ugukomeza gukora cyane kandi nizeye ko mu minsi iri imbere bazamuhaye amahirwe akagaruka mu kipe y'igihugu.